Kumwe n'umugabo wanjye mu nzu, umugore utagira ubwenge gusa. Aha ubu kuja uyu ni umugabo wawe he? Reka nkubwize ukuri, njye ntabwo abagore b'ibicucu. Gusa ntabwo ari umugabo wenyine. Wowe urambaza iki? Nta Nta rusoni. N'isoni. Nta n'usoni kunkubita umugore hano. Mavu, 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 Shakes mavu. the ground. Ndaryama ariko simbona ibitotsi, nagenda nkabura ungarukira. Mana mfasha kwihangana, ubuzima buragoye, komeza ntunde kure, ni wowe murengezi. Ndaryama ariko. Eh? Chérie, umeze ute se? Usigaye uje inyuma se? Oya. None uyu ni nde? So mbabarira basi, ni imbabazi. Baby, mbabarira basi, so mbabarira chérie, ni imbabazi pe. Nkubabarira si iki? Uyu mukobwa ni nde? Mbwira. Chérie, Nsobanurira. uyu ni wa mukobwa tujya dukora. Hey, gukorana bivuze uko mwinjiye ngo ariko mujye mwinjira. Oya, so Ubwo no ku kazi niko mwirirwa. Oya nyine, nabirenze ariko chérie, ni imbabazi. Byibagize. Oya, ku buryo usigaye uza mu rugo. Nyine sorry, mbabarira baby, ntabwo ntabirenze ariko nabirenze. Nabirenze. Nabirenze pe. N'ukuntu mwinjiye mufatanye. So basi mbabarira, ni imbabazi, imbabazi, so mbabarira baby, ni imbabazi. So Final, uratsinze. Eh? Uratsinze, uragayemeje kunca inyuma. Oya, ntabwo mbizi. None muje hano kugira ute se? So ava avuze ngo aje kunsura, ariko shewe mbabarira, ni imbabazi. So, ni imbabazi pe baby. Mbabarira. Ni imbabazi, ni ukuri, mbabarira. Okay. Ni imbabazi pe shashire. Hanyuma Eh, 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 eh. Hano gute? Uri hano gukora iki? Oya nsobanura. Ugeze hano, ugeze hano. Ni muntu ki muno? Wowe ugeze hano gute? Wowe urambaza ngo Murabasanze aha ngaha. wageze hano gute? Akuse abagore b'imisi. Ni Uri hano gute? Byagenze Nanjye ndakubaza ngo wageze hano gute? Igihe yageze. Usanze bose. Chunga sana kiburi chako peti. Mwe murambwira nabi, oya. Wageze hano ryari? Wageze Wageze hano ryari? Umva. Umva, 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 ntabwo mbatumye kugira ngo urwane, sibyo? Amakosa ni ayawe. Yajya gute? Winjije umugabo gute? Wewe. Cyangwa nanjye mbona nitwagira wowe, mwageze muri hano ryari? Akose, akose. Wowe gusaba ukuntu aha ngaha ugeze ni wawe. Aha ni wawe. Niba atari wanjye ukuntu. Uyu musore yageze muri uru ryari? Ageze na hano nonaha. Wageze gutanga. Anyihisha Ugeze gute hano gute? mutari mu mabi? Wari usanze boshye. Yihishe muri mu mabi nyine. Hajya wowe urambaza gute? Urambaza ngo ngeze he? Uzanye n'umugabo wanjye fke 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 fke. Wowe uri kumwe n'umugabo wanjye mu nzu, umugore utagira ubwenge gusa. Aha ubu nuje kuja uyu ni umugabo wawe he? Reka nkubwize ukuri, njye ntabwo abagore b'ibicucu. Gusa ntabwo ari umugabo wenyine. Wowe urambaza iki? Nta Nta rusoni. n'isoni. Nta n'usoni kunkubita umugore hano. Mavu, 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 mavu. Nta soni, ngewe ihabara ryawe. Ni wowe uri mu makosa ariko. Ayahe? Tuza mwana, tuza, tuza. Ntabwo nta makosa ukoze, atwaye umugabo w'abandi. Tuza, tuza, tuza. Tuza, tuza, mwana. Wihangana ariko, ujye wihangana si. Eh, mve imbere. Dara n'iryo habara. Ariko undusha umujinya kandi ari mu makosa. Ihabara ryawe riza kunkutira mu rugo rwawe. Ariko umenye ko umusanganye n'umugabo mu nzu. Eh, eh, tuza, tuza, tuza. Eh, tuza, tuza, tuza.